nimukunda makuru y'imikino oyasanga kuri half time akadomorwa mwari muhari mwarabibonaga nubwo bya bitoroshye ntago twaburaga gukoramo twisasiye ikipe yatwaye igikombe ntacika intege nyine agakomeza muri uwo mwuga natwe tuba turimo aya ntago ari ibyo ntabwo ukarishye ntabwo ari ibyo byo kuba wakwita umushahara no kuganiza umuntu ahubwo polima akakumva kurusha kwa kundi waje umutera igitsure abasore cyangwa abagabo bashobora gutesha umuntu umurongo kariyeri igapfa naratunguwe njye naratunguwe kuko uko babivuze cyangwa uko bamuvuze ntabwo ariko njye nari muzi muri indege mujyana turira indege nibwo nabonye amafaranga ndavuga aya ntabwo ufite ubwora nayivamo niba ukunda amakuru y'imikino agezweho wayasanga kuri half time akadomo rwa yes ni half time rero nk'ibisanzwe tuba tuganira n'aba sportif batandukanye kugira ngo tugende tubamenya mu buryo bugiye butandukanye hari abo tuganira bafite aho rero na siporo hari abayibamo hari abayikoramo hari n'abayibamo noneho nk'akazi tukaba tumaze iminsi rero tuganira n'abakinnyi batandukanye twaganiriye n'umufana mwarabibonye umunsi rero twimutse twagiye mu gice cy'abari n'abategarugori kugira ngo turebe nabo ese muri siporo yaho bimeze bite ese ibyo twumva muri football cyangwa se muri volleyball cyangwa muri basket y'abagabo mu bakobwa bimeze bite abenshi bakunda kutubaza ese ko mutatwereka abakobwa bakina mu mavubi y'abagore bimeze bite umunsi rero twamubazaniye aratangira twibwira tubwira amazina ye donc yintroduise kugira ngo tumumenye kugira ngo dukomeze ikiganiro cyacu turakwakiriye murakoze cyane nitwa ibanga rye Anne Marie nawe amazina yanjye ahantu hose nitwa nkaba ndi umukobwa wahisemo gukina umukino football y'amaguru ubwo nyine nkaba nyine muri esi Kigali y'abagore ese mwemera kwitwa abagore turabyemera ko ejo n'ejo ubundi tuzaba twabayeho nta kibazo kandi bidutera ishema amakuru se animali umeze fureshi ndashima imana umeze neza wambaye imyenda ihenze ntabwo ihenze ntabwo bihenze ni ibisanzwe muri iyi minsi se uri kubaho gute muri gukora gute imyitozo donc tubwire uri gukora iki kugira ngo wenda ugumane fitness yawe usanzwe uriho wenda mu bihe bisanzwe nko muri iyi minsi rero ibihe ntabwo byoroshye ariko nyine turagerageza nkatwe turi abantu bakuru ntabwo twagenda ngo twicare gusa hari imyitozo tugerageza tugakora idufasha kuba tutagiwa ngo tumere nk'abantu b'abamama nyine batagikina hari n'indi myitozo nyine abatoza bagenda baduha idufasha gake gake nubwo nyine tutaba turi kumwe ariko buri wese akora uko ashoboye nyine umuntu akurebye abona ibiro byariyongera nawe ni kubibona cyangwa ninjye ureba nawe byariyongereye ntabwo biba byoroshye ko cyane cyane nk'imibiri yacu nk'abakobwa ntabwo ari imibiri yicaraho gusa irakira wanywa igikombe cy'igikoma hiyongeraho ikintu rero kuba urya cyane udakora cyane nicyo kibazo nyine ubu ubona nyine ubu bantu bafite hafi ya twese ubu mu gihe imikino yaba igarutse kuko imyitozo ishobora gutangira mu kwa munani mu kwa karindwi gutyo bigenze neza ufite icyizere ko wenda uzahita ubigabanya direct bigahita bigenda ukagira speed bizagabanuka ntabwo umubiri nanone udutwara igihe kinini cyangwa umwana kumenya imyitozo dukora igabanura ibinure ko n'ubundi abatoza bahari baradufasha nyine bigahita bishira hanyuma muri ino minsi twagiye tubona amakipe atandukanye arangiza amasezerano y'abakinnyi akavuga tubaye duhagaritse mwebwe iwanyu bimeze bite iwacu nta kibazo ko n'ubu minsi ishize twarahembwe nubwo twari turi mu bihe bitoroshye nyine hari ikintu batubwiye ibintu by'amasezerano ntabwo twebwe iwacu byari byaba mbese uko twagiye na n'ubu nta kintu cyari cyahinduka konti ziracyari mu kazi ziri mu kazi gake gake ariko hanyuma tubwiye ko uri umukinnyi w'umupira w'amaguru ubwo wenda uratubwira baba batazi aho ukina umwanya ukinaho ushobora kuba kubona wenda ku mashusho ku mafoto ariko batazi wenda ngo ukine uyu mwanya babwira umwanya ukina hanyuma utubwire ku rugendo rw'amakipe wagiye ucamo uko wazamutse ubwo utwenda natangiriye aha n'aha nza guca aha
umwaka uyu nyumba ndahava inda bigeze kigende muri Ice Kigali ndumwataka umwataka ukina 9 10 11 gaceya byangombwa nkajya no kuri 7 iyo myanya niyo mbashaho kubana kwitwaraho ko bishoboka hanyuma tubwire ko wagiye uzamuka twe tubena mutangiye muri uno mwaka uyu muri umwaka uyu nzamuka gutya kugeza ubu ye football yanjye nayitangiriye ndi muri premiere ndibuka hari 2006 nibwo nabashije kuba nakina ngo ngaragare mu kibuga nari ndi muri premiere ibintu bya Montescorero urabizi niho natangiriye ntabwo byatinze 2008 umujyi wa Kigali washinze ekipe kubera nyine kumbona ku ishuri nitwara neza gake nyine mu gihe nari ndimo mu bandi ba nanjye baramamagara nza gukorera imyitozo hamwe n'abandi 2008 ubu natangiranye na Ice Kigali ni ukuvuga ngo nana guciye mu ijambo icyo gihe 2006 muri primaire yari primaire yahe yari yo mu mujyi wa Kigali mu cyaro kibuye ahantu bita Gatwaro stade aho ngaho ubwo nyine ndakomeza baturira amashuri Ice Kigali nyine turiga secondaire turarangiza nongera kuvamo 2016 ubwo wavuye mu mazi imyaka nk'icumi uvamo uragenda ndagenda mara umwaka umwe ndongera ndagaruka namaze umwaka umwe muri Scandinavia nongera ndagaruka muri Ice Kigali kugeza uyu munsi donc nta yindi kipe wigeze ukinira wenda ngo za Kamonyi ngo za Rambura ni aya nakinnye Ice Kigali na Scandinavia ugaruka muri Ice Kigali ngaruka muri Ice Kigali buriya najyaga mvuga nti ushobora kuba uri umwe mu bantu bakinnye mu makipe menshi twaganiriye na Kazungu batubwira amakipe yaciyemo ndayabara inyota numva iranyisha njye narerewe aho naho gusa ntabwo nigeze mparenga hanyuma icyo gihe nyuma imyaka 10 niki cyagukuye ahantu wari umaze iyo myaka ukajya muri Scandinavia wenda uwo mwanzuro wufashe bitewe n'iki byaje gute hari ukuntu cyane cyane nka mu mutwe hazamo kumva ko ahantu uri umaze kuharambirwa nyine uri kumva atari sawa tireka njye no kureba n'ahandi ubwo wagera nyine kubwawe ni wowe ubona different ya hahandi naho uri ukabona mu mahitamo nyine y'ibyo wakurikiye kugaruka muri Ice Kigali nuko ibyo watekerezaga muri Scandinavia bitabihasanze ntabwo nabivuze ijana ku ijana ariko n'ubundi nkanjye nk'umuntu wari umaze icyo gihe cyose muri Ice Kigali n'ubundi ntabwo numvaga ari byiza nk'uko n'abandi ntabwo nisanzuraga nyine intera nyine kuba nagira irindi shyaka ryo kugaruka muri Ice Kigali muri kugaruka nibo baje kukureba cyangwa niwo wavuze uti ndashaka kugaruka mu rugo nk'umwana icyo gihe navuganye n'ubuyobozi bwe buriho ndibuka yari hariho ubuyobozi hari Bayingana na Kocha Shabani ariko byabaye ngombwa ko mvugana nabo nyine kuko n'ubundi nari ndi kwitwara neza hari ahepfo barangira barangarura nyine ibitego byarimo bijyamo ibitego n'ubundi babonye n'ubundi ibitego biri kuza nk'uko n'ubundi babyifuzaga kandi ngomba bifuza ko naza gufatanya n'abandi bari bahari ni muwe mwaka waje mu kipe cy'igihugu bwa mbere nza mu kipe y'igihugu hari 2014 ndibuka hariho igihe Nigeria batera byinshi hariho igikombe cya eliminatoire d'Afrique dukina na Kenya yaje inaha turakina tuyitsinda igitego kimwe tujya iwabo turakina twaranganyije tuba turatambutse duhana Nigeria guhura na Nigeria nyine ibyabaye sinzi hari ababyibuka nyine yaraje harya byabaye 4 hano byabaye 4-7
twasanze nyine batwiteguye kurushaho ariko nyine batsinda 11 yari ikipe nziza cyane da ntabwo twari ku rugero rumwe hajya muri ibyo bitego u Rwanda rwabo nta muri ibyo bitego byose nta gitego mwigeze mutsinda twaragitsinze Gisenyi yaje kudusura hari umudefanseri witaga Clement Nu ara cea ce n-ai cocinit la Hanzi. Nu a ce duțindi. O gumnani mui cipi mâna. Nu a huragana va ușoara uri ce n-am nimic. Uri. Da, un cogat care a huia cea. Nu ura era na tu zonze cea. N-a zis tu că văd sindu-se? Hafi am jos în eu am țindu-se. E n-a huia țindu-se uita tunda cec. Nuri ari ko naho yaradutsinze cyane mbese niwe muntu niwe mwataka wewe bafite ukazi kandi kigiye yarakiri na muto ngira ngo yarakiri muto ubona akana nyine kananutse ubu wende umubiri warabyimbye kubera imyitozo n'ibiryo byahari ahantu babatsinda 11 birindwi hano bine birindwi hariya bine hano nta kizere se wahise witakariza nk'umuntu wageze mu kipe gihugu bwa mbere ngo wumve ute ariko ubundi ibi ni ibiki Ntabwo nataye icyizere kuko nko muri icyo gihe nari nkiri muto ariko nareba abantu turi gukina byanze bikunze nkavuga ati niba ndi gukina n'uyu muntu angana utya nanjye ejo hazaza mfite icyizere cy'uko nanjye nzahageza cyangwa se nkazakina neza kumurusha abarokore baravuga ngo haracyari ibyiringiro hanyuma icyo gihe mukina ugera mu kipe gihugu nabahe bakinnyi wenda uvuga ati nari ngiyemo ariko nzi ko harimo abangaba wenda nibo bantu wenda ndi gufatira urugero muri no minsi uvuga uti abangaba nibo bantu bubashywe wenda muri mu ikipe icyo gihe bari nk'abandi twese twaranganaga kuko nagize amahirwe yo kujya mu ikipe y'igihugu hanze meze neza noneho n'ikirenzeho n'umutoza watozaga ekipe ya AS Kigali niwe wari ufite ekipe ya nasiyonali yaranzi bihagije nanjye muzi bihagije nzi ibyo ngo imyitozo ngomba gukora nko mu gihe bavuze ati bazahamagara kugira no mu kibuga ndusheho kwigaragaza neza niyo yamamagara akagenda nyine ntabwo uburyo ikintu cya mbere ni kugera ahantu ntabwo ufite iyo ugiye wizeye byanze bikunze birakunda kiriya gihe rero nanjye nari ndi mu bari batyaye icyo gihe nyuma y'izo karifikasiyo mwagiye muri Sekafara Uganda 2016 nubwo wari urimo ntabwo mujyayo muviramo mu matsinda ngira ngo niba nibuka twaviramo mu matsinda ariko byari urugendo rworoshye se ikipe y'u Rwanda cyangwa twagize amahirwe make kuko habayeho akantu ko kutamenyera kompetisiyo kuko twahuye na Ethiopia dutsindana bitatu kuri bine duhura na Kenya naho dutsindana bitatu bibiri nabwo ya minota ya nyuma nyine wizeye intsinzi ukabona bahise bakurasa bakwibye umugono nyine basi twese tugaruka ntabwo twatinze kuko abandi bari gukomeza tugatanga umwanya tukagaruka nibwo twese twigarukira nyuma yaho ngira ngo nahindushe mu mwakinnyi ahubwo hahise haza mwategereje Sekafa 2018 twategereje Sekafa ya 2018 urabona nyine hagenda hanyuramo imyaka ariko niyo 2018 naho narakinnye twari hano turi iwacu twakiriye naho nkari muhari mwarabibonaga nubwo byaba bitoroshye ntabwo twaburaga gukoramo twisasiye ikipe yatwaye igikombe Tanzania ndibuka ko twahuye nayo bwa mbere turayitsinda bakabiri duhura bakabiri twahuye na Ethiopia ni Kenya na Ethiopia twahuye nayo irimo abadamu bafite amacenga cyane ukurikizaho Kenya twakurikijeho Kenya dusoza ku Bugande Bugande bibiri twaranganyije ino Sekafa iheruka mwakiniye hano hari icyizere wenda yabagara kuko urumva niba mwana utangiye 2014 muri kiri abana ari umaze gukura wabonye hari akantu kari kujyamo hari impinduka kuko n'ubundi ntago
ntago bazaga ngo badutsinde uko biboneye babanzaga gukora cyangwa se natwe tugakora kuko hari amakipe twahanganye nayo kandi binagaragara mwe turayatsinda andi turanganya indi iradutsinda ntago byari bibi cyane byaduhaga na kuraje ku buryo ahubwo nejo nejo ubundi wabwira umwana runaka ntacika intege nyine agakomeza muri uwo mwuga natwe tuba turimo hanyuma reka tube duparitse n'ikipe y'igihugu dusubire muri club yawe ya Kigali kuko niyo ndibugaruka kuko niyo umazemo igihe kinini iyo abakinnyi urumva ko niba umazemo icyo gihe hari abenshi baza baje bagusangamo hari n'abagiye bahagusiga wenda rimwe bakanagaruka cyangwa bakaza n'abandi bana bakaza bakagusanga ugakomeza kuko nawe uri kapiteni ngira ngo ubungubu uri kapiteni tubwire nko mu bakinnyi mwabanye nabo muri rakipe ya Kigali cyangwa mu nabana n'ubungubu ushobora kuvuga uti uyu mwana uyu n'uyu bafite impano ntabwo bakina wenda bashakisha n'abana ushobora no kuba warikomanda n'ahandi hantu bakaba bagiye bagakina wenda we turaba tukuritse kuko ubungubu umeze nk'aho bahagarariye ko nawe niwe kapiteni harimo yego nta ubona ikipe kuba ari umuswa aba ari umukinnyi mwiza na Ampress kubona ikipe nka AS Kigali nuko aba abizi anabishoboye ariko ubona harimo avenire y'abana bakiri batoya ntibibaye ngombwa nyine ntibacike intege neje neje ubundi wajya kumva ko bagiye no gukina hanze kandi barashoboye nk'umuntu witwa umwana wa Sedubya ni umwana ufite imbaraga umwana ukunda akazi arimo ubona nyine afite ejo hazaza heza barimo nka Liberi uwo bita Kayitasi Arodi abo ntabwo aribo beza gusa ariko nabo ni beza b'ejo hazaza ariko n'abandi nabo ni beza ntabwo ari uko atari beza ariko abana barimo beza cyane hanyuma cyagiyemo muri lokale muri kwitegura mace cyangwa se muri kwitegura kuvuga dufashe amasaha yo kwitegura umukino ni n'uhe mukinnyi mu ikipe yanyu ushobora kubasetsa kwa kuni mwese mpamvu hari imvuga mu gisika ni navyo none iratwica nk'umuntu agahita nk'umukobwa akaza akavuga nk'ijambo mwese agahita museka mba numva ngo mubita ngo kwekwenuka mugaseka mukumva nyine muraruhutse azabayo buraradusetsa waba ubabaye waba ugize ute waba uzi uko ubigenza mugahura ntago wabura guseka cyane cyane noneho muri roka muri vestiaire nka kuriya aradusetsa nyine bwa bwo umuntu aba afite ugasanga burarangiza abaye umwana mwiza cyane buriya noneho wa muntu mu ikipe hari umuntu mu ikipe uba uhari utavuga kugira ngo uzabone yavuze ari uko wenda bamuhamagaye wenda bimeze bite akabona kwisobanura wa muntu uba ucecetse utugodiyo twe aturyamye haturi iruhande adashobora no kuba wagenda ngo nadukiniye akazungu nta mikino uramwataka wa AS Kigali akazungu na brage gice akunda kugira noneho iyo ari nko ku munsi wa mace niyo yaba ari na mbere avaho nk'iminsi itatu aba ari sereye cyane nta kintu yagutangariza aba ari seriye avuga make agakora ibintu bike acecetse papa mace irangiye byaba byiza tugatsinda aho aba ari sawa ariko iyo tutatsinze nanone tumukiura ari indembe buraya babaye cyane nabonye niyo atarabona igitego aba yarakaye imana yaramufashije imugira umwataka kuko iyo atari yabona igitego niyo mwabibonye uwo atari yakibona aba agomba gukora iyo bwabaga bwose kugira akibone kuko ni umuntu ukorana ishyaka ryinshi cyane ndanamukunda buriya ni umukinnyi udacika intege ni umukinnyi ukorana ishyaka kugeza igihe mace irangiye hanyuma uri kapiteni tugaruke kuri Brassard abakobwa hanze muri sosiyete tuzi ko abakobwa ngo batajya bumva nyine ntushobora kumubwira uti wenda uhagaze nabi ndahita byumva ako kanya ntushobora kumubwira uti hinduranya na kanaka wenda murebe ko biza gukunda donc abantu babona ko abakobwa ari abantu bagira amagambo menshi nyine ariko batajya bumva nyine batava ku izina nk'umuntu ukugora mu ikipe koruganiza kuko niwe muyobozi ugomba kuvuga ati kanaka na kanaka wenda bari kurwanira nimero wenda y'umwenda runaka niwe ugomba kujya kubakiza cyangwa se
niba bavuze bati uyu munsi turakora imyitozo bandikira babwire ko bagomba gutebuka wa muntu ubona ugenda buhoro muri gahunda cyane muri komande ahawe ninde hano murasigare nawe kuko mu cyumweru dukora inama nk'abakinnyi hatarimo abayobozi tukagira amategeko tugenderaho tukagira ibyo twunguranaho ibitekerezo mbese tugakora buri kintu cyose nk'uko nk'uri mu muryango atari wenyine ku buryo mbese buri kintu cyose tugifatanya nta kuvuga ngo uri kapiteni uri vice kapiteni uri umukinnyi uri mukuru uri mutoya kuko iyo bibaye gutyo iyo mukoreye hamwe nibwo mubasha kumvikana nta communication mu kibuga ugasanga nyine uramubwiye niyo nakubwira ngo ukanga ariko ukabikora niyo warakara nyuma akaba ari bwo nyine twiyonga ariko mu kibuga ntago wajya havamo ibintu byo gusuzugurana ngo uvuge ngo aya ariko akenshi ngo abakapiteni abantu bakunda guha burasari ngo cya mbere bagomba kuba zi gukina cya kabiri akaba ari wa muntu ushobora no kuba yanagukubita n'urushyi nawe niko bimeze twebwacu uri abantu ukarishye aya ntabwo ari ibyo ntabwo ukarishye ntabwo ari ibyo byo kuba wakubita umuntu ushobora no kuganiriza umuntu ahubwo polima akakumva kurusha kwa kundi waje umutera igitsure mbese umubwira nabi ariko ukamutereta ariko nawe nkubwiye nabi nawe wenda mu kibuga ugahita ubifatamo nawe ukarakara ntabwo waba uri umukozi ntabwo waba uzi icyo waje gushaka kuko twese tuba turi gushaka intsinzi nidutsinda ntabwo intsinzi irazi iwanjye gusa nidutsinda ntabwo intsinzi irazi iwawe gusa twese aho turajya tunyura barajya bavuga wa esi kigali nta nubwo bavuga we ku giti cyawe bavuga umukinnyi wa esi kigali mwabikoze nuko nyine tuba tubayeho hanyuma mu buzima bwo gukina umupira ushobora kuvuga uti hari ikintu nigiyemo hari icyo wenda nakuyemo kwa kundi umuntu avuga ngo wenda akazi ndi gukora kamara iki wenda nkanjye akazi nkora katumye tumenyana kuko nk'ubu ngubu nk'aba turaza no kubigeraho hari umuhungu waguhamagara ntuzi umbwire uti wenda mu mupira nigiyemo bino bintu umupira wamfashije ibi n'ibi gutyo umupira ugufasha kubana kumenyana n'abantu ukamenya beza ababi umutima mwiza iki cyangwa se kuba uri muri sosiyete nyine utajya hara ngo wigunge gusa uvuga ati ndafite irungu hari umuntu ngomba kujya kuganira namenyanye nawe kubera iki kubera umupira si umuvandimwe wanjye ariko kubera umupira najemo umupira mbese utuma abantu babaho neza cyane mu rukundo kandi hanyuma muri uko gutya mwaba mukina muri sitade ku bibuga bitandukanye mwaba mumeze nk'abantu bari dore bari ahantu hagaragara ubuzima busanzwe abakobwa birumvikana bafite abantu benshi babagana abagabo abasore benshi bakanavuga bati ugasanga n'umubyeyi afite umwana akavuga ati umwana wanjye nimujyana akajya ajya muri sitade bazamutereta bamutesha umurongo abasore cyangwa abagabo bashobora gutesha umuntu umurongo kariyeri igapfa kuko wenda we umumazemo igihe kandi ritimu wari uriho ntiyigeze isubira inyuma ntiyigeze wenda uvuga ngo ndarekuye ndagiye hakiri kare iyo egisipiriyanse wenda waba uyiziho ko uko umukobwa ashobora kwitwara hanze y'ikibuga ushobora kumwicira umupira cyangwa hariya rero upfa n'ubundi aba yapfa ntabwo ari uko uba uri imbere ya pabulike kuko yego nyine uba uri imbere ya pabulike uzwi na benshi uzavugishwa na benshi watsapu zuzura watsapu fesibuku ariko nawe nk'umuntu uko ugenda ukura ugomba kubijera nk'umwasama niba akana kahamagaye ndagukunda kubera ukina gutya ibiki n'ibiki nawe ngo usare wayashyira muri disipurine bitewe nawe n'uko ugomba kwiyubahisha kuba uzwi ntabwo ariko bituma wiyandarika kuba uri umusitari na bavugishe ariko nturengere bakuvugishe nabo ntibarengere kuko hari icyo umutima wakunda hari n'icyo nabo bakunda ariko nyine ibyo bangu wakoresheje mu baratsinge mbese
nta kwiyemera nta kwirata ku bantu aa iyo umuntu abaza imyaka wenda umaze ukina kuva 2016 imyaka 10 irashize wenda abakobwa bakunda kuvuga ngo bahisha imyaka ni iki wenda njye imyaka yawe gukiniraho ndayizi ariko ntabwo bayizi wenda ntabwo kuvuga ati se iyo kutubona nimo ari nkimeze nk'umwana ukaba ukumva yatangiye gukina kera ufite imyaka ingana Nyaka ni myinshi ni myinshi ariko ntabwo nyibuze irahagije kuri njye none ampisi muri iki gihe uzabigira ibanga kuko nanjye ntabwo nshyize hanze ariko ni iyo y'ubukuru ndumvikana nk'umukinnyi w'umusiniya ntabwo ushobora kubura umukunzi ubu nawe umukunzi arahari aracyari ibanga se cyangwa uracyahitamo aya ntabwo nyigihitamo nibanga ahubwo ngiye nikigera buriya tuzabibereka cyangwa tuzabibabwira nka ryari vuba aha ndikubwira ko mfite imyaka y'ubukuru ihagije urabya nze kunze ni vuba aha ntabwo ari kera cyane nawe uri mu bantu bafite ubukwe nyuma ya korona kuko abantu benshi basigaye bitwaza ngo korona nirangira aya ntabwo muri iyo gahunda ndimo hari ibibanziriza ubukuru buriya nyine nibyo bikitunganywa wenda yo urebye imvune wagihura nazo imbaraga wakoresheje sitarago wagiye unyuramo kugira ngo ugere aho ugeze ubu ngubu ubona wenda usigaje nk'iyo upimye imbaraga zawe ubona usigaje nk'igihe kingana ukiri inyuma ya baro ni gitoya cyane kuko niyo ntabwo ari ngombwa ngo ndindire imbaraga zishire numva ko ibyo nakoze bihagije kandi ntabwo ari bibi sina byiza cyane ariko biraho ariko hari indi minsi nayo iri kuza nkeneye gukoramo ibindi bintu bidahwanye no gukina na football hanyuma akenshi tubona iyo abakobwa barangije gukina umupira bahita bagenda bakaburuka no kumushaka kabisa barimo bimeze nko kumuhiga nko guhiga urushinge rwa wowe n'ubusoza gukina umupira uzahitana ujya mu bindi bintu bidafite bibi n'umupira cyangwa wenda bijyanye na experience ufite kuko umuntu wakiniye ikipe y'igihugu bafite buranga bafite ni lisansi ni denise ni de gutyo waba wenda hari aho uzakomeza gukorera wenda bikubuza n'umupira wenda ukaba wenda nk'ubu waratangiye kwiga gutoza gutyo iyo gukomeza muri football sindabimenya neza ariko gahunda zanjye ni hirya football bamaze kubisettinga tayari ni hirya football wenda mpamvu bari abantu bagenda nyine bakabura urumva niba yari ari mu kazi ka football ni hano kuri stade mwahuriraga mwamuboneraga ejo agasohokamo akajya mu kandi kazi nawe uracyari hano ntabwo muzahora kuko utuzi turatandukanye nta hantu mwahurira ubwo niyo mpamvu rero uba usanga abantu bagiye bagasa nk'aho baheze cyangwa bibagiranyeho ukuntu hanyuma turebe mu bakinnyi mwakinanye ushobora kuvuga uti uyu mukinnyi kabisa ni inshuti yanjye niba ndwaye niwe muntu ugomba kubimenya mbere na mbere aho ndi wenda n'ubwo turi hano arabizi namubwiye wa muntu ari hafi yawe kuko umuntu abaziranye n'abantu benshi ariko hari wa muntu ubwira uti muri ino minsi njyewe n'imodoka ndayigura ntibigenda neza kumbwira nyine bya bintu byoroheje kumbwira plan zawe wa muntu muganira kumbwira ati ko nshaka kugura imodoka ngure wenda Vensis ngure Corolla wa muntu uvuga uti nina nabimubwira nta wundi muntu urubimenye yewe muntu ni Gloria ni bagore sifa Gloria ni nawe kapiteni wa ekipe nasiyonali ni inshuti yanjye ya hafi kuko imyaka amaze muri football na mbere atari yaza nawe ndi muri S Kigali ariko we aba muri za Kamonyi n'ubundi twabaga tuganira bisanzwe ariko noneho bibaye ngombwa ko aza aho ndi birushaho nyine ubuzima bwose bwiza bubi twarabusangiye tubuziranyeho ngira ngo niba ntibeshye uri mu batoza batojwe igihe kinini na nyina w'umuntu mutubwire ho gake kuko n'umutoza batoje igihe kirekire abaha ibikombe ngira ngo ni 9/8 hafi aho ngaho mu 8 gutyo
gira icyo mutubwiraho kuko kubana n'umuntu iyo myaka yose hari byiza umubonaho hari umubonaho cyo kumutubwira muri rusange guca grace ni umutoza ndakeka buri muntu wese anyuze muri football amuzi n'izindi sport wenda yagiye anyuramo gake ahita aza muri football aho guca grace ni umuntu w'umubyeyi ni umubyeyi kuko nko mu kazi ntago habamo santima ntago yagiraga santima yarakubwira agakora ibyo ukoze nibyo bizaguhesha list kora ibyo ukoze nibyo bizaguhesha imibereho yawe y'umushahara kora ibyo ukoze nibyo bizaguhesha recruitment ugasanga nyine wakora munaganira mwirwa mukina ugakora neza azaguhemba neza nukora nabi kandi mwiriwe munakina ukabona uri kuri bench bikakuyobera ariko umutoza wavugishaga ukuri sibyo ko n'uwo munsi akivugisha ukuri nyine muri siporo nyine ni umutoza wari karume cyane akenshi yakoreshaga igitsure kandi twese tukakigenderaho ariko yari umutoza mwiza cyane hanyuma mbere yo kuva muri iki Kigali hari byamvuzwe ko wenda hari abakinnyi afata nk'abana be abandi akabafata nk'abantu atanazi n'ibindi byinshi cyane biriya bintu byavuzwe kuri uriya murongo byaje bivugwamo byaragutunguye cyangwa ni ibintu wenda ushobora kuba uravuga ati nanjye wenda nisanzwe hari ukundi kuntu nabibonaga n'umukinnyi wari urambye mu ikipe byaragutunguye wowe nkanjye noneho nkanjye nawe ndi mo imbere ndi muri ekipe naratunguwe njye naratunguwe kuko uko babivuze cyangwa uko bamuvuze ntabwo ariko njye nari muzi habayeho gutungurwa nyine nk'abandi bose hanyuma ujya ureba umupira se wenda akaba ariyo kubureba mu mupira w'abagore wenda uwo bagabo ujya ureba nawe ufata akanya ukareba mu rwanda se ntabwo akipe waba ufana irahari buriya mfana APR uri igikona byaba bifite aho biriyo wenda n'uko wambaye uno munsi oya n'umukara oya naho n'uko nyine nabonaga ariyo myenda ishoboka ko nta zuba ryari hari hasaga nk'ahari igitumbiko numva ariko ngomba kwambara ariko ntabwo ariyo mpamvu ese APR ko iba i Kigali iwanyu ukaba watubwiye ko ari Karongi wakuze uyifana cyangwa uyifana ugeze njye nakuze nyifana nkimenya ubwenge nyine namenye nenze ikipe ebyiri nenze ikipe ebyiri reyo na APR ariko nareba n'ukuntu yiyambariye wa mugani nkunda ayo mabara mfatiraho nyine ntangira kumenya abakinnyi kujya nkunda kujya kureba mu mace yayo ariko nyine mu bakinnyi se APR ifite ubu ngubu cyangwa ushobora kuba yaragize nawe mukinnyi uvuga uti umukinnyi rwose arabizi ubu ko bose ari beza bose ni beza ariko urankunda nkunda Jabele kuba yaraje noneho hariya ni amata yabyaye amavuko byabaye byiza cyane ubu ngo n'ubundi waramurebaga ari muri rebe ukavuga uti wamutereka hari ahantu akatuyoborera nkaho uriya mwanya rwose ko ni umupeta utiharira ntabwo ari umupeta yabaye umuntu w'umupapa yihangane niba aranabyumva mukunda gukoresha iryo zina iyo umuntu ari umuhanga avuga ngo uriya mupeta ni imvugo yo muri futu ntabwo yiharira aba akeneye kugaburira abandi nyine bakora ibyabo bikenewe hariya imbere y'izamu bivuga ngo muri aya Kigali mufite umuntu urekura baro nka kuri ibitego wabimarira byihuse yoza umuntu uguterekera kuriya niyo bavuga ariko wowe uragenda waryama wakwibuka pasi yaguhaye ukumva ugahita umwandikira akamesaje wakoze burayise cyangwa hanze y'u Rwanda ujya ureba aho gapira kawe hanze ntabwo nkunze kugeraho cyane ntabwo akipe se kari ufane ntabwo aya nayo ese mwebwe abakobwa wenda akenshi usanga muri rusange abantu badakunda gukurikirana imikino yo hanze y'abagore njya mbona niyo umuntu wenda arebye ubu usanga benshi batanabizi ko iyo mashampiyona abaho
kubera iki mudakurikirana muri wenda abandi bakobwa uko bakina nange bamwe bafatiraho urugero uje wenda wabakurikira nka champion y'Ubwongereza abagore wenda cyangwa ya Espagne nawe tubikurikirana sije kujya kuri internet nyine ukabona ukavuga ati reka mfunguraho gatoya ugasa nk'ucaho nyine ariko ntabwo harimo babikurikirana n'abatabikurikirana ko n'ubundi ubona nibyo urimo bicumbagira kaza naho wagira ushobora kubireba wishimisha kugira ngo unaruhuke nanone niyo mpamvu nakubwiye hari ababireba n'abatabireba hanyuma igihe umaze ukina turacyari ku buzima bwawe bwite iki kigiye wageze ukavuga uti abana ngibi ibintu rero abana amaherezo ndi buze kubireka byari byagenze gute wenda niba byarabaye uratubwira uti wenda hari igihe byagenze gutya numva nazinga igikapu nkitahira icyo gihe kereka nk'ikiza nk'ikiza muri esi kigali muri iyo myaka nibwo badukoresheje fiziki umunsi umwe ndavuga aya ndatashye ntabwo ibintu nabishobora bya buri munsi kuko wenda iriya mwakoraga imyitozo gatatu mu cyumweru nabwo pano ryo kwirukanka ukumva nyine uri umukinnyi urawo bakoresha imyitozo ushaka gutoroka turakora numva igihe hakigiye gutakara hari ibintu bitaga kuteri ni grace wakundaga kuyikoresha iyo akoreshaga kuteri wese harabagwaga bagira ute ukabona umuntu niba ari turu nk'umunani muratera umuntu aguteyeho turu zirindwi uteye eshatu naho uvuze ndatashye aho kugira ananirwe kandi gutya mu rugo naho bashaka kungaburira nkabaho neza ndatashye ariko nyuma byaje kugaruka nyuma uko nakubwiye yari umubyeyi nyine ugufasha mu buryo bwose byageze aho musaba randevu ndamwegera na mbwa koca rero meze gutya na gutya iyo niruka biba bimeze gutya sinshobora mbese ni iki nakora cyatuma mfunguka igihaha mwakirira agatayimu tebo k'imyitozo ngomba gukora mu gitondo yo kwirukanka cyane cyane ahantu haterera mbona biraje nka nyuma y'ukwezi ahubwo akaba ari njye wa mbere wirukanka mu kibuga kurusha abandi maze kumenyera nyine numva ahubwo ngomba kwicara nkatuza hanyuma tubwire tukaba turi kuri izo bita bad moment cyangwa se ibihe bibi wagihuye nabyo tubwire hano ni igihe wageze ukavuga uti ngewe ibanga rya animali nshaka umupira uranryoheye kabisa ukavuga uti sha ndaje nkangurire n'abandi bakobwa baze bakine rwose igihe wanjyaheye ni igihe twari 2014 muri indege mujyana turira indege nibwo nabonye amafaranga ndavuga aya ntabwo ufite ubwora nabivamo numva nibwo ubwa mbere nawe mbonye amafaranga angana kuriya ndavuga ni ahangaha nyine ngomba gufatira ku buryo nshobora kububakiraho n'ubuzima bwanjye bw'ejo hazaza nuko mbere watubwiye ko ufite umusheri si umusheri wawe mwa yagusanze ku kibuga mwamenyeye ku kibuga byagenze gute ni kuva kera twariganye twiganye wa kabiri primaire secondaire ni ukuvuga ngo ni umuntu mwarira ni umuntu twarira ngo ntabwo ari uwo naboneye muri Kigali twari tuziranye icyo gihe nyine twigana ariko tumaze kuba bakuru biba ngombwa ko twumvikana nyine ubu mwarabisoje igisigaje ni ukuvuga ngo twagiye ku murenge tayari ni hafi aho none se hari ikintu abantu bajya bibaza muri siporo y'abakobwa haba muri kiritema kuvuga ngo animali wenda ese ni imyaka ine baramuhereza amafaranga nabi bibaho nabyo bibamo ikipe imwe kubonye biragutwara kandi ujya ubona abakinnyi bava muri esi Kigali bakajya muri Scandinavia bava muri Scandinavia bakajya mu yandi makipe bibamo pe ubu urumva igihe wagiye wenda urumva kuva 2006 amafaranga wafashe ntabwo ari make tubwira menshi wafashe gutya
kuvuga ngo ikipe ni mari kritimo cyangwa se nongera amasezerano n'amaya amafaranga na gutyo ni amafaranga menshi wafashe kuvuga utangaye noneho niyo mperuka gufata menshi ntabwo bari menshi nk'uko wenda abantu babizi ariko mu bakobwa ntabwo ibintu byari byabacyana ariko amafaranga mperuka gufata yari muri 900 miliyoni ukiyacakira wese uvuga uti ndagiye hanyuma dukunda kwirwa tuvuga ikipe y'abagore ntabwo bimeze neza irahura n'amakipe nka za Tanzania bakabatsinda ibiki tuba tubarenganya ntabwo tuba tuzi ikijya mbere donc tubwire gato ku ikipe y'igihugu uko ifatwa niba uko tuyibona mu kibuga ariko yakabaye imeze niba uko tuyibona itegurwa ariko byakabaye bimeze donc tubwire nk'umuntu yirambyemo tubwire uti nubwo mutubona kuri iyi hariba bitaragenze neza ariko hakaba bikorwa gutya wenda kugira ngo tugere kuri level nini mama turenganya twe nk'abakinnyi kuko nkubwo reba kipe yabaye okay mbere usibye ko na mbere ya 14 hari indi kipe ya national yabayeho ariko ntabwo iyo kipe nigeze nyijyamo wenda mbarenge aho nahereye 2014 ikipe yongeye kujyaho 2016 aciye imyaka ingahe ibiri 2016 bivuye ikipe igiyeho 2018 gusa iyo kipe izahora ari yayindi se yanze kunze hari abavuyemo hari abahuye n'abandi batoza iyo kipe yongeye guhura uwo munsi umutoza uri kuyitoza ntabwo aza abakinnyi birasaba kubanza kubahuza nk'iminsi itatu y'icyumweru bagiye mu irushanwa sange nyine ntago nta kumenyerana kuriho ntago baziranye sange nyine niho imbogamizi nyinshi zituruka cyangwa se ntago bahuje imbaraga nk'uko bikwiye kuko mbayeho muri S Kigali siko undi wo muri Kamonyi abayeho cyangwa wo mu Nyemera sanga nyine abakinnyi batandukanye ntago nzi imibereho yabo ariko nyine biba bigoranye kandi aho hose bagenda bakoramo bafatamo abantu hanyuma tubwire nk'isomo wakuye muri futu dusozo cyangwa se muri siporo mbwira ati iki nicyo kintu nigiyemo gishobora no gufasha no hanze y'ubuzima hanze y'ikibuga ikintu nakuyemo ni ukubana n'abantu kandi mukabana amahoro ariko nanone mu mirimo ukora ntumve yuko igihe urimo ari cyo cy'uwo munsi ahubwo n'ejo hazaza naho uzakenera bigusaba gukora iki na ka kerekereto wabonye ka gasereri wabonye bikagusaba ko ubasha kukajera n'ujye kukabyinira ntusesagure nabonye kanaka yiyogoshesheje gutya nanjye ndajya muri salo yakoreyemo kandi ntimuhuje imibereho bigusaba nyine ko wakora reserve y'ibintu ejo n'ejo bundi bizakubeshaho upana kuvuga ngo uvuye muri futuboro nsubiye iwacu nyine nta kintu na kimwe no gutumije mumumeje kuri ako kantu ko kumenya kujera amafaranga akenshi usanga abantu hanze bafana bavuga ngo abakinnyi b'umupira w'amaguru b'abagabo ngo amafaranga bajyana mu bakobwa n'abagore mwebwe amafaranga yanyu umuntu yayica gute yayasesagura gute wenda urubyiruko rw'iki gihe sinzi akenshi ubona hariho amaraha telefone nziza kwambara neza gusohokera ahantu hagezweho heza kandi ibyo byose niko bihenze ariko n'ubundi ibyo utabikoze ugashaka ibindi bintu biringaniye hari handi wabaho hanyuma nk'ubu mubyeyi nk'ababyeyi muba muziranye avuga ati se Anne Marie amaze igihe akina kandi tubona ntacyo abaye inkweto nziza arayigurira ipantaro nziza n'umupira mwiza arabyigurira ko ati se Anne Marie nanjye uyu mwana wanjye mwohereze mu mupira wamugira inama yo kumwohereza njye namugira inama yo kumwohereza kuko futuboro ni nziza irarera kimwe nk'uko n'ubundi ushobora gutinya kumwohereza ngo aze akore n'iyo siporo apana wenda ngo agendeye ku mafaranga kuko amafaranga ntabwo ahita aza ku kanya bisaba kubanza kubitegura ukabikorera kimwe nk'uko n'ubundi wamugumana hariya mu rugo
abasore hano hanze bakamuraha ivuda ugasanga nkunda gupfira ubusa nakuga siporo ntiyagakoze wenda ngo atume akomera namushishikariza kumuzana ko siporo ni nziza cyane muri rusange kwanza sibye ko nibidukina ndadushaka amaramuko na siporo ni nziza kuyikorera nta kibazo imana nigufasha wenda ukabyara umwana wamuzana muri siporo isanzwe umwana wabyemera ko aza kwikina byaterwa n'uburyo ntabwo umubyeyi ari guhitiramo biterwa n'icyo umwana kumbwira ati niba ari gukora ibikambakamba kamuzanira baro ni aho namuyobora yakura yabona ko ari byiza agakomerezaho ariko nanone kuyikoraho ni ngombwa hari abantu bafite izo mpungenge bavuga umwana wanjye najya ariye ngo azagira amaboko akomeye nk'ay'abagabo icyo kintu wenda wakitubwiraho iki wenda nk'umuntu hari abantu baba bafite ubwoba kuvuga ngo umwana wanjye najya ariye azaba gutya azagira inkovu usanga nyine ameze nk'abagabo kandi twe turabona nta nkovu nta nkovu zo muri football n'ubundi wagenda haranze ugasitara ukagwa ariko nyine wamuyobora wamuzana akizera mu kazi nk'abandi bose nta n'ikintu bitwaye njyewe wenda muri iyo myaka ko nari ndi muto ntabwo babyumvaga ariko bibaye ngombwa ko njya ku ishuri abonye ntabasabye minervale bavuze ati koko bya bintu bifite umumaro guhera ubwo batangira kunshyigikira batangira inama yego nturi mu rugo ariko nyine ugomba kujya witwara gukira umukobwa ibyo nkabyumva nyine ejo batakwicira na kariyeri ugasanga nyine ugarutse muri babiri waragiye rumwe ariko nyine bahise babyakira nyine bamaze kubona ko bifite umumaro nyine nanone korohereza umubyeyi kuri minerivare ntabwo uba uri wenyine ngo niwe wiga aba ari ikintu gikomeye cyane uba ukoze cyangwa se undi muntu aba agukoreye niko kumva ko nyine nta kibazo kibirimo mbere y'uko dusoza hari inyandiko nakubonye ku kaboko wenda sinakuze kugenzura wenda ukamenyesha ko utayibonye ariko ngeze kuri kwije aya nta kibazo nyine bari kukazumuza gutya kare kugira ngo ntabirebe ndi kubona hano kakavuga iki n'akadorari n'akadorari sinye y'idorari njyewe mu bwana bwanjye nakundaga kureba nyine amafilime yo hanze cyangwa se ibintu nyine nakundaga kujya muri siberi kafe kuri interineti hari amafilime no kubona ibyo birora ni naho namenye amadorari nkumva inoti nshaka kuzayikoraho ndayikunda cyane bigera igihe nyine numva ngomba kukishyiraho ukunda inoti y'idorari hanyuma uzamuye ibyo birahagije ntabwo nshaka kubivugaho hanyuma kwishyiraho tatuwaje se ntabwo wenda ushobora kubona ari nk'abantu batabyemera iwanyu wenda ukaba ugiye nko kujyaho ugahita wenda wambara nk'uko icyo ubigenje wenda njye nakuguye igituma mpita mbibona oya ntawabyanga ni kimwe nk'uko n'ubundi nagenda napfumuye ugutwi ntabwo yambwira ati usibura n'umuvandimwe se arabyemera arabyemera yiyakiriye nyine yabibonye ni uko nyine hanyuma agira nk'ubutumwa ugenera abakobwa cyangwa se ab'igitsina gore bari muri siporo n'abashaka kuyijyamo n'abari kuyivamo batuma babagenera bujyanye n'ubw'abasiporutifu batungaje ku siporutifu hanyuma tukureke ugire kwikorera imyitozo yawe ikintu nabwira abantu b'abakobwa duhuje akazi ni ukudacika intege cyane cyane nk'ubu ukiri mutoya cyangwa se uri kubizamo icya mbere ni ukudacika intege ngo wicare gusa ariko n'ubikoze ubikunze bigira umusaruro birakunda mbese nta gucika intege ngo nakoze nananiwe urekeraho gukora kuko icyo wakoraga nyine cyarangiye atari uko
ukiretse unanewe kuko ejo neje wundi byiza biri kuza sibyo ko ngenda mbona abana dutekerezaho rimwe na rimwe amafaranga y'ukumbi barayongeje usanga nyine hari ukundi kuntu ujyanze kunze ejo neje wundi bizaba ari byiza cyane kurusha uyu munsi reka tugushimire murakoze cyane ushobora kubukunda amakuru y'imikino agezweho ushobora kuyasanga kuri halftime akadomo rwa nibukunda amakuru y'imikino wayasanga kuri halftime akadomo rwa